Ugezwaho n'Umurya TV muri kano kanya, aho Perezida Paul Kagame agiye kuba arahirisha umukuru uhagarariye inkeragutabara mu gihugu cy'u Rwanda. Hanze mbasuhuze kandi nongereho gushimira abamaze kurahira kubera inshingano bemeye gufata mu nyungu z'igihugu cyacu. Biba kenshi rero, ni ibisanzwe, Abanyarwanda aho bari hose mu mirimo yabo isanzwe, niyo bahamagariwe gukorera igihugu ku buryo nk'ubu, ndetse birimo ubwitange, kenshi cyangwa hafi bose barabyitabira. Nagira ngo kuri iyo mpamvu mbashimire. Icyo nakongeraho ni ukwibutsa gusa inshingano nk'izi n'iz'abandi benshi bamaze kunyura aha, ni inshingano dukwiriye gufata n'ubwitonzi n'ubushishozi, cyane cyane ko izo nshingano icyo zidusaba ni ugukorera Abanyarwanda bose, nta n'umwe dusize inyuma, tukabakorera ku buryo bwose bushobotse, ubwo dushoboye, bijyanye na mikoro igihugu gifite cyangwa andi gishobora gukomeza gushakisha hirya no hino. Kenshi ubwo ndagira ngo mbonere umwanya guhanura kenshi abantu bararahira, bafata inshingano nk'izi bazemeye, bazikunze, ndetse banazishoboye, ariko turabizi ko hari bigenda biboneka, usanga barahiriye gukorera igihugu, gukorera Abanyarwanda, gukora ibishoboka byose, ageraho akaba ari we wibanza muri izo nshingano, agakora ibimureba kurusha ibireba igihugu nk'uko biba byarahiriwe. Uwo ni umuco tugenda turandura iyi myaka yose, ni umuco wari warabaye karande ku politiki twagiye turandura muri iyi myaka nka 30 ishize. Ntabwo byaba ubu rero bishobora kwihanganirwa gusubirwamo ku bakozi bafite inshingano ziba ziremereye nk'izi, ziba zireba igihugu cyose. Ariko iteka abantu ni abantu, ubwo dusanga abantu bamwe babigiyemo, ariko iyo abantu bagiye muri ibyo nk'ibyo, ugahanura, ugasubiramo, ukereka ibitari byo, kandi uzi ngo baranabizi, ahubwo babyirengagije gusa, ubundi ugenda ubakebura, ubundi ntabwo bikwiye kuba bisubirwamo kenshi, bigeraho abantu bagafata umurongo. Ariko ndavuga iyi myaka yose, ku gice kinini byari bimaze gufata umurongo, hari abantu bake bakomeza kutabyuzuza, ariko. Icyangombwa ni uko twese dufatanije n'inzego zose dukwiye gukomeza kubagorora no kubagarura mu nzira. Icyo gihe iyo umuntu wamuhaye amahirwe nk'ayo, iyo ayabonye, ni ikibazo cy'ubuntu kuba umuntu noneho bigeraho bikaba guhitamo ibitari byo, kandi ibyo ibiri byo bihari bizwi. Ndibwira rero ko mwebwe abaminisitiri cyangwa abandi bashinzwe izindi nzego mu buryo butandukanye maze kuturahira imbere, ndagira ngo mbibabwiye mwebwe ubwanyu hano, binabanyuzemo bikagera no ku bandi bose, twakomeza tugatera intambwe. Iza minisiteri rero z'abaminisitiri bamaze kurahira, yaba Patrice Mugenzi, yaba Dr Mark Cyubahiro Bagabe, izi minisiteri zifite uburemere ku iterambere ry'igihugu cyacu, ariyo ya Dr Patrice Mugenzi ayoboye, ari n'iya Mark Cyubahiro. Ndizera ko ubundi murabyumva kandi mubifitiye ubushobozi. Ntabwo ari mwe rero gusa iyo mugiye kuyobora, n'abandi bose iyo bagiye kuyobora, ntabwo ari wowe kugira ngo ukore ikintu kizima gusa nk'umuntu, ahubwo inshingano iba iri no gukurikirana no gukorana n'abandi mukorana ku nzego izo ari zo zose, kugira ngo nabo buzuze izo nshingano uko bikwiye. Twese ntabwo umuntu wagiye akora ku giti cye akumva we yujuje ibyangombwa ari umwere, ntabwo bikunda, kubera ko iyo uri umuyobozi bijyana n'ibyo abandi bose uyobora bakora. Ntabwo wagira umuyobozi mwiza ngo ugire abayobora babi, ntabwo bikunda, haba hari ikituzuye. Gukurikirana ibyo dushinzwe, ukareba ko ibintu bikorwa uko bikwiye, aho ngaho dukunze kuhagira intege nke mu mikorere uko njya mbibona. Murebe rero uko mwafasha kubizamura, tureke guhora dutera intambwe ebyiri tugasubira imwe inyuma, bigahora ari urudaca. Gukora, gukurikirana, ko n'abandi bashinzwe ibindi babikora. Icyo ni ikintu cya ngombwa, ngisubiyemo inshuro nyinshi, nzakomeza kugisubiramo. Ariko na bamwe bavuga ko hari ubwo batinya gukora ngo badakora amakosa, cyangwa gufata ibyemezo ngo badakora amakosa. Kudakora no kudafata ibyemezo ubwabyo ni amakosa. Ntaho amakosa bayahungiye rero, naba no kugerageza ushaka gukora, wenda ugakora amakosa, ibyo biba byumvikana ko umuntu yakoze amakosa nk'umuntu, ariko yakurikiranaga, yakoraga iki. Ariko kwicaraho cyangwa ufata ibyemezo ntukore kubera ko udashaka gukora ikosa, ahubwo kabaye ubwo warikoze kandi riremereye, yo kutagira icyo ukora bijyanye n'inshingano. Ikindi narangirizaho ni cy'urwenya gusa, kugira ngo mu minsi ishize hari amazina. Agenda aza mu bo tuha izi nshingano, abantu bakibwira ko nimureba mu mazina murasanga harimo risa n'iryanjye. Abantu bazi ko abantu nshyira ku kazi barumuna banjye cyangwa bakuru banjye cyangwa, ariko ntabwo ari byo. Abanyarwanda bita amazina yacu arasa ku mpamvu zitandukanye, ndetse hari no nanjye ubwanjye ngira ngo niswe izina ryanjye bikurikije umuntu wari uzwi cyangwa wari ubanye n'abanyitse izina. Hari n'abashobora kwita izina umuntu wenda ari jye bahereye ku ryanjye. Ntabwo bivuze ko tuva mu muryango umwe, ko nahaye umuntu akazi kubera ko tugira icyo dupfana. Ntabwo ari byo. Kugira ngo mpanagure iyo confusion iriho, naho ibindi birazwi. Ngira ngo dukomeze tugerageze gukora uko bishobotse guteza igihugu cyacu imbere, kandi dukorane. Inzego zigomba gukorana, abantu bagomba gukorana, nta muntu ukora wenyine. Ngira ngo rero birumvikana. Ibisigaye mbifurije akazi keza, hanyuma ibindi tuzaba duhura muri ako kazi nyine. Murakoze.